miliyoni 6,500,000 nizo turi bubahe hari hayifashijwe mu gutegura iyi Rayon Sports ya Super Coupe. Ejo ngabo yaratabaje ntinjala ninjala tipe kuno kwezi ni gushira barameza arababaye abiri kubakinya ikipe nakubwiye ngo iyo bigeze kuga utwo tupurime ntiwatubura ariko iyo bigeze kugira ngo barahunga twagiye tujye kuri iyo Rayon Sports nayo watwaye bamuhara aracyagiye aho gato mucaho mugende mugende ibyo bintu byawe mu basaido n'abasaido tegora aho gato wacha wacha twagiye kuri iyo Rayon Sports ritegura umukino wa Rutsiro nayo tujye tuyinjiramo nayo basaza bawe bagarutse bavuga ati dugura ashobora kugaruka nawe tugahangana nawe ako atubwiraga ibyo byo mu kintu ngo kwari kubeshya cyane kareka ngo kepe rwose reka mu kintu njya ahubwo ngo byo kuri upande ngo ni byo kuri upande wa pili ngo upande wa pili wateguye ngushaka kwereka abantu ko ikinigi yavuze witwa muvunyi arimo aragurura ikipe yayigiziye oya yayishimuse kandi amategeko atabimwemerera ereyo rwose kubona ganiriye bindani muri yo ku munsi wejo bamaye amakuru baravuga bati bira bintu mwavuze mwakoreshejwe tavuga ni ya tireka reka baravuga bati ni umutego niba mutanakoreshejwe ni umutego mwaguyemo hari umugabo umwe ushaka gukoresha iyo turufu ajya kwereka inzego za leta ku ikipe yatwawe ati rero ibyo ntabihari Rayon Sports nta kintu kizageramo Rayon Sports igomba guhaguruka iva i Kigali ku munsi wo ku wa gatanu ijya Gisenyi directe ikahakorera imyitozo yo ku wa gatanu ku mugoroba yahagurutse saa tanu zani Kigali ngo nta no guhagarara mu nzira kugira ngo atayitse ibyo byo mu Kinigi n'ababiteguye babikwiza kwiza mu bantu ati rero niba mutakoreshejwe n'umutego mwaguyemo Rayon Sports rero ibyo by'ikinigi rwose ntabihari abasaza bo agafaranga kabo rwose makuru nari mfite nuko mu gitondo nta gihindutse rwose ku isaha y'isi saa yine kagomba kuba kidometse kuri konti ejo bongeye bagahamagarwa bababwira bati miliyoni 6,500,000 nizo turi bubahe izo tubaha kabisa 6,500,000 yewe na bya bindi mwavugaga mutese abagore abo basaza batibuka abagore bo ni basaza ki bababwiye ko uyu munsi nyuma ya saa sita hari akandi gafaranga bari bubone gashobora kuzana ko kuba kabahabwa abagore igihe bijyana nuko bitwara no gukomeza kubategura ko nabo batatse bavuga bati n'ubukene umeze nabi uyu munsi ngo hari akandi kuko hari abadahari baravuga bati hari abasaza dufite bitwa bangufu bari muri za Amerika hari abandi badahari tutari kubona ariko ku rusinga baratubwira ko ni time agafaranga kagera banjye icyo mvuga nibibuke n'abagore kuko abagore nabo barabibutse abagore nabo bakenewe yewe n'amafaranga ya mbere ari yabahaye Adrien hari hayifashijwe mu gutegura iyi Rayon Sports ya Super Coupe ariko niba ashaka n'amafaranga ya mabure ibyo bintu byo kwinwigiriza ngo na rukrituma ntibazitanga niba yashaka niba kuri mwihembe ejo nabonye umuvugizi wabo rwose yaratakambye ngabo Robin mabure nawe niba muramutse yaratakambye avuga ati inzara imeze nabi inzara imeze nabi inzara zimera nabi kandi abasaza bazanye amafaranga niyo yaravuga cyangwa nabonye duke bagenda bakoraho duke cyangwa interview zo zose zaciye hano nicyo mvuga nyine nabo bafite duke ejo ngabo yaratabaje ntinjala tipe kuno kwezi ni gushira barameza arababaye abiri kubakinya ikipe nakubwiye ngo iyo bigeze kuga utwo tupurime ntiwatubura ariko iyo bigeze kugira ngo barahunga saradi ese abasaza mwakwikoze mu mata n'umukabwa mutekereza ngo bashuka wowe bagiye gusenya ingo zabo reka batsinde yuriye saradi reka batsinde rutsiro ahubwo bose ngo bategure match ya peri yego nyine babasubiye muri ya gahunda yabo ya kera yakera ngo guteganya ko ngo uzakina na Pele kabari gukura amafaranga ariko bari barabaza uriya niwe mupira wa nyawo nitasu bari barabaza ninde watanga miliyoni 100 akawugura very soon you will get your salary nimubibwire bari nitasu ninde watanga miliyoni 100 akawugura ninde akawugi ha Rayon Sports kaje gukemura ibyayo nawe agasaba akabari wewe yishyura umuryango nta ijana ijana ya bazitanga hari umukira wabwiye ati genda ziba kubita ijana muri bari abasaza se yari wundi ahubwo suzi ko hari muri bari abajene b'inshuti zanjye ubivuze bitari binyibutsa bari abajene urababona pare pare mu mujyi ku myambaro bari abari ipimye nabo barayishaka bari baravuze bati muyiduka cike tuba kubita inoti twebwe tuyitwinganize hari n'umudije wayijimbye hari n'umudije wavuze ati nayo ndaziba kubita bari abasaza se babiri
bari umudige yavuze ati jewe muyimbite ijana nziba kubite kashe kuko kimwe mu itekinike yabari abasaza ya kera barakubwira ati ijana zaronda yagaruse turabakubita 20 tuzihishyuriza nahomba nyine byabimureba ijana igishoro ngo arimo ariko reka nkubwire mutangaza batsinze rutsiro ariko gende ijana uwo muntu yayakuramo Ni na wewe alabuga na macharuti ndai tebu. Kana na kura mobilizasyo ya atara gama garaba na strategi. Ya terwani michiniri. Na magani wa wadutu nusu kujimbi. Wana peria tinge tazari kutoa. Forse ni arko wenu ya. Bado kome nuzi ya mara pia oroji. Ya tinge baza. Sade pali nuno wenu nse. Nisema watu kwenye ya tinge gaso jari kuna wunde bari yuba fa yuba kuta katika. Iru wavu wavu nyumba taji. Fani krebu ziko unibio na kugira gafani krebu zeme milio na bidiri kani ngumu sisi lazima tanga. Arko na kubwa ngodari kuna vicha jia. Oya bari yuo. Icho ba chini ni abu ni tinge bji horere. Na usawa na wana bisi kuchipi mazimi simu bivazo. 100 million. Uyumu nane sse iru wavu ni baje yuo. Ha. Rutsiro yashyizeho kibiri ravuga ati ku munsi wa match ni gitatu yakaniye nako yabakubise ni kinywaje baraza kunywa Rutsiro yateguye wa muntu yitwa Ernest niwe president wa ikipe ya Rutsiro ariko rero siko byavamo wa muntu rwose yarya yabanga amafaranga ukubye ari kuri bibiri gusa ari bibiri havamo miliyoni 90 baramutse huzuye eh ari none se kuzura nyine bari kuri bibiri gusa tabazema bibumbi jana tabazema ba miliyoni tabazema ba 5 ariko wa muganita wanakoze strategy ukawamamaza ugashyiraho n'igiciro kifavoriza yemba re kuri 2 nabo mfeze kuri 3 ariko arahoza bagira bitatu kuko barakuba ati hajyamo abantu 145 2000 gukomera 145 rero ni 1.9 eh yayabona cyarumva rero namaze kwansarayo ikindi rero wanayiguze biri binyobwa abacuruza niwe wishyurwa namara amapibulise yaca muhariya bose bakureba uretse ya score gusa y'umuterankunga niyo bakoburija n'ibindi byabo bafite baterankunga azuze ko nagwiriye amakuru urabona kuriya urabona ko ibinywa gihari biba bihenze byihagazeho umutaramu nwango buri kinywa cyose gisohotse yungukaho yungukaho ikinyobwa gisanzwe igihumbi hari ya kujya gufate nuza akabarimo n'utubari yafi tugeze kwa 2018 turarenga hari ibihumbi 100 karyango karyango hajuru yako karyango rero ibi binyobwa bisanzwe niba ari ibiza z'amafuru umurengereza igihumbi iki kuri buri kinyobwa kirengerezaho nyirakabo nyire wagafu urumva niba wishuje tuvuge nka Amstel hari yaguraga ibihumbi 4 muri VIP ubwo utwara bitatu igihumbuka kimu ko rero urumva wabashoye miliyoni nawe yabarira ayo ma pourcentage ni miliyoni 100 abakinnyi motivation no kujya kugwana n'abakozi n'iki no kwana yaguhaye mbere rega ni nabwo wategura match ndacyababaza iki mabure batashaka kumuramutsa abasaza kandi bakinnyi bose bafite ama deni satari mabure wenyine ahubwo mabure afite deal mabure yahagaritse mu mwanya wa mutangaza ajya makuru nagwiriye amazi cyumwera dakomeye afite gahunda afite ikipe yo muri Mozambique Mozambique afite ikipe Mozambique ahubwo rero naboreyo bakavuga batese turakaguka cikwide winyanyagirira mwana wa mama ariko n'ubwo yagenda se n'ubwo bagura kontra bagura kontra ariko batamutse amafaranga bamuhaye cyo cyo mutangaza ajya avuga se amasezerano yararangiye se wenyine bayarimo impamva furusa nuko cyangwa se niba afite deal akaba bizi ko bamugeze amazi abiri uko bivuga ngo hari utudiru afite nka dutatu amugeze amazi abiri ni baramuha rukritoma sheke igihe bamuhaye yararangiye urumva ashatse uyabyuka kandi kirafirwa avuga ati nsheshe amasezerano na Rayon Sports nge nagira inama iyo nzira arimo iyo nzira urumva erega mutondeke erega Rayon Sports nibyo navugaga nti Patrick yarayizambije kuko niwe waguraga ubu Rayon Sports ifite option igoranye yebwo reka ndeke Rutsiro wenda nge kuri APR niba baramutse bakinye ubwo Rayon Sports irobrije yo ku uyu munyeza mu munyamahanga cyo si kimwe aba defanseri babiri b'abanyamahanga yashyiramo kabanga kuri APR ama madusi bamwe oya oya yashyiramo abanyamahanga babiri babiri ubwo hanyuma se munyezamu batatu ko twese tuzi ko na majari w'abantu ugushaka aha urumva ubwo ko bashize na basane batandatu na utazamu Charles Bare batandatu abandi bagasimbura abandi bagasimbura ibaze APR ubwo ibiri bukwataka iyo zifite mu banga nibo nyamara bo nibo
babayo nayifite umunyezamu w'umunyamahanga ariko defense yose ni kanyarwanda uyije no kubahinduka na Daudas hagati mu kibuga Dauda urumva yifite uburyo opsio zayo zose zabaka Lamine Ba hanyuma kagira umunyezamu umwe akajya Dauda babiri kagira Luanga batatu urumva kagira Lamine Ba bavuge bane kagira madusi ibaze urumva abandi basigara abanyarwanda oya ariko yibigifite na opsio nuko nyine baba winga ba yari abantu akigenda bakidebere urumva ariko basimbura nabandi bana simu none se babuzuye bafite mu batanu abanyamahanga ubwo nashaka kuvuga ko opsio zayo zo kwatakaza abantu yashiramo kidiberika mubanzamo yabigize batandatu nicyo ndikubwira ko opsio zabo z'inyamahanga zose zo kwataka jiribera kaza bisa wenda ruboneka urumva ruboneka ashobora kugarukamo hagati haperi kongeramo abandi ariko na Rayon Sports batatu bose b'imbere se bafite ubushobozi ubundi bwo gukinira icyarimo nuza de kangana nuza kangana barafatiranye ubwo nuza yabanzamo amwe bagayogo bakavuga ko no kubanza ari kuri bira byarwe barimo kumushyiraho igitutu cy'umuntu mwana nabanza yotsa ibigori none se ntabana bakina mutangaza abakina nabawuzi meze we yawuzi cyane umutoza atamwemera ariko uzi uri kuvuga ngo impamvu ngo batamukinisha bagayogo ngo nukugira ngo bamutegure bamutegure se n'umunyarwanda yabuye baje gukina umupira w'amaguru ni seti yapfuye bavuga ngo ushyira mu kibuga ni seti cumi n'icyenda umukinnyi wavuye hanze keretse abaye ari umunyarwanda uvuga ngo ngadapfa ntuzi uri kumutegurira nde yes hanyuma rero ubwo ariko rero nidase icyo uvuga cyo nacyo kirumvikana gukinisha abadefanseri babiri murakisi ahubwo byaraho byazajya bikugonga ntibiyeranje mabure bamuhakana ko bigaragara ko arimo aranakina neza muri iyi minsi gusaba abasaza kwiyandayanda mabure reka nkugire inama ubundi aba basaza ikintu bafatisha jyaho bateranira niba ufite deal jyaho bateranira nimugoroba ariko rero nawe nareka ibyo bashyiramo ingofero nareka ibyo kwinkugiza nta kintu ngupfira nitabindatubwira abakinnyi avunitse se babakimuhaye avunitse babakimuhaye ejo bundi umutoza w'ikipe y'igihugu ahamagara ikipe atanamubona wenda nari muri purayo kuzaguma agira ajye muri gangi amwe atafite purayo umukinnyi n'ukina umupira nibyo twabwiraga abantu gutanga inama ntibayamuhe ariko yamukeneye ariko rero ndavunitse batarayamuha nagenda neza mutangaza hari ahantu baremera neza ariko nyawo n'ubushake bwe nyine nagenda nimaze guhitsinda nagenda nimugoroba hari ahantu banywera baza n'ingofero abo bamuzi baza n'ingofero oya nawe ugiye uyu muntu amuherekeze n'umuzi ngeze turazira barahita bashyiraho ingofero babwira uti mwabasaza mwe rero uyu ni umudefanseri mukeneye ibyo mwivugisha byose nimuterateranye arayahavana ahubwo ndamushyira de Gaulle amukoze iki se tikuri yamugura tegureze nuzi kagura akamugura kuri uriya mukino muzakina nawe mugira inama uri mu manager bakina umupira reka ibyo kwiriza wowe wenyine zo ufite amujyane hariya ahantu babona oya nawe nakina umupira aho bateranyiriza amafaranga hamujyane utangaza si wowe wenyine ufite ideni nagaruye nyine ariko nyine se bamuhaye uko na iminsi nibwo ari gukina neza reka inyigiriza ikipe ufatira na mwe byiza nabo ufatira na mwe byiza nabo waba wicheze kuri bench team ari ufatira ku biro bya Rayon Sports nta mafaranga se fubigira gase icyo turakemeranya ko ku biro bya Rayon Sports nta mafaranga yahakura nta kintu kiri mu isanduku ya Rayon Sports uretse yo gutegura rutsiro inage rero aho bari abasaza bateranira bayateranye oya abasaza barabaha raporo ku mabure yabuze bahita bayateranyiza bariya bo raporo batanga neza ikipe yose burya ariko nabo baravuga ati se ntitumubura ntituza kuba tubuze merema nyine buriya bo mu gutegura intsinzi ya peri siyo mu guhibikanya bagomba kubafatirana ga peri batarakina nanjye niyo nama ndi kukugira ejo wawe ukubita kuri swati batariyaguhaye kuri rutsiro ukawutsindwa kuri aperi bazaba baciye guhaye wenda utabafatiranye utarakina na aperi bayakwiba ubwo rero icyo nsinze bitanu utangaza wubahiriza ibyo nakubwiye mabure mubwire ko ari umukinnyi usanzwe mabure rata mubwire uti ntacyo urakora kidasanzwe ikipe ni iy'amafaranga mu myitozo ukore tize umujyane mu kine make ikipe izaguha amafaranga bakanda akanyenyeri nako mutangaza ushake n'akavideo ahantu yazamutse cyane bya bindi by'uburamunsi yazamutse cyane ku buryo bari abasaza nibakabona yaba muvunyi ahita vuga ati nyaboneka reka mwigiriza akanyenyeri bose baterateranye mu ngofero barayamuhara yatahana aya materaniro ya Rayon Sports ntabwo njya njyayo bo babimenye ko mwabure uhagaritse niba mushaka bamamagare reka icyumweru kiri inaze niyo yahagaritse si umunsi umwe kuwa gatanu byo ku cyumweru ni kuwa gatandatu ni kabangu zabo uri muri defense ibyo nyine nawe byakamweretse ko ari umukinnyi usanzwe none se ko majari wataka bakayamo none
ibyo rero arimo arigira reka bo kabanga wenda ntabwo yamutwara umwanya reka abanya Senegal bazikina ari babiri nibo bona bakina neza se Mabra zongera gukina ibyo hanze bipfa genda kugira inama kina umupira bafite umunyeza w'umunyamahanga bafite umudefense w'umunyamahanga ngayo ngo kugo rero ni Rayon Sports zahaguruka ku munsi wejo isatano kabisa muri ya bisi n'ubundi yaje mejo mundi bavuze bati na mpamvu yo kugenda mu bibazo ubwo rero ku munsi wejo nibwo Rayon Sports zerekeza zakorera imyitozo irubavu ku mugoroba declassage imyitozo mike cyangwa ngo na hoteli yahindutse di ariko ibyo bya hoteli twavuga gadiriye bamubwiye bati shaka hoteli y'umwaka kari irubavu imeze neza cyane itandukanye rwose ituma abakinnyi baruka neza cyane ubwo rero nibyo